meze kuri ya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Kabayi kaze mwe mukwi kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa na karere ka Gisagara mu mbanza bigwi umwaka w'imihigo wa 2017-2018 mu karere ka Gisagara waratangijwe ku mugaragaro iki gikorwa cyahujwe n'ikiganiro n'abanyamakuru aho bahawe urubuga ngo baganire n'ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara ku ngamba ndetse n'umurongo mugari mu iterambere ry'akarere ka Gisagara mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe incamake y'uko ibikorwa byombi byagenze Ndi Teo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese. Ikikorwa cyo gusinya imihigo mu karere ka Gisagara hagati y'umuyobozi w'akarere n'abanyamanga nshinga bikorwa b'imirenge igize akarere ka Gisagara cyaranzwe no gufata ingamba ku mpande zose kugira ngo imihigo ya 2017-2018 izeswe ku kigero cyiza. Imihigo iteza imbere abaturage ubwabo bagizemo uruhare niyo yahizwe n'abanyamahanga nshinga y'ibikorwa b'imirenge yose uko ari 13 igize akarere ka Gisagara iyi mihigo ituranguhereye hasi mu muryango ikazamuka ikagera ku rwego rw'umurenge maze umurenge ugasinyana n'ubuyobozi bw'akarere imihigo bazageraho muri uyu mwaka mu kwesa imihigo y'umwaka ushize umurenge wa Nyanza mu karere ka Gisagara niwo waje imbere ku isonga mu mwaka ushize Mu ijambo umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi akaba n'imboni y'akarere ka Gisagara Honorable Fulgence Nsengiyumva yavuze ko afite icyizere mu mbanza bigwizi zafasha mu ishyirwa mu bikorwa ry'iyi mihigo ya 2017-2018 bityo bakaba bizeye umwanya mwiza mu gihe cyo kwesa imihigo ya 2017-2018 twavuze byinshi byiza bifata imigambi ariko mbere yuko na igihe mbabwira ndasubirayo mfite icyizere kandi kimwe mfite icyizere gikomeye ku bintu niboneye ubwanjye amagambo yavuzwe ibikorwa byose byagaragajwe na ndambara ya ndera ubwoba rwose ngira ngo uyu mwanya twakomeze kuvuga tutishimiye nituramuka twegereye abaturage dushinzwe kuyobora nta kabuza ibyo twiyemeje tuzabigeraho ikindi nanone cyagaragaye kinakomeye gishobora kutubera intumbero yo kugira icyo twageraho nuko uko urubyiruko ruhagaze mu mihigo bakoze ni nako imirenge ihagaze murebe prizumwe bimeze kimwe ni ukuvuga ngo rero niduhuza urubyiruko tugahuza abadamu tugahuza imirenge nta kabuza ibyo twiyemeje tuzabigeraho ngiki icyizere mfite kandi nyakubahwa meya vice presidente wa njyanama impanuro muduhaye nanjye ndazizirikana nkumva ko rwose tuzabigeraho iki gikorwa cyo gusinya imihigo y'akarere ka Gisagara cyakurikiwe n'ikiganiro n'abanyamakuru aho ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwajyanye n'abanyamakuru ikiganiro muri iki kiganiro abanyamakuru bahawe rugari maze bahabwa ibisobanuro birambuye ku murongo mugari mu iterambere ry'imbanza bigize akarere ka Gisagara gufasha abaturage ngo bave mu cyiciro kimwe bagana mu kindi cy'iterambere ibizwi nka graduation ni kimwe mu gihe mu karere ka Gisagara umuyobozi w'akarere ka Gisagara yasobanuriye abanyamakuru mu by'ukuri umuntu umuturage uri hasi minimum package for graduation yagiyeho kugira ngo ubundi akenshi wamuhaga inka ukigenda ukamuha itungo rigufi ariko wagaruka ugasanga aracya
aracyagusaba ubure twateguye imiryango kugira ngo tuyihere rimwe usige uvuga uti ufite fondation nkuko wa muhitungo rimwe ntaga ubukemuye ikibazo turavuga tuti hari ufite imiryango buri kwezi duha ibihumbi 10 konserini kabaha ibihumbi 15 ubwo nubwo twashyizemo nabafatanye bikorwa ya miryango 900 na y'umwaka ushize uyu munsi dufite imiryango isaga 800 nayo twafashe kugira ngo tuyihe niba hari basic need cyangwa ikintu umuntu akenera cyibanze niba adafite inzu turamwubakira niba adafite itungo tumuha ihene 3 n'ingurube 3 tukamuha n'amafaranga yo kurya kugira ngo abanze amenyere kurya icyo bamuhaye ntahite akirya abanze agire iyo stability tukamufata mu gihe biterwa nuko hari abihuta ariko akenshi tumukurikirana igihe itari munsi y'imyaka 3 noneho akabanza agafata then akabona ku graduating ibyo ni ibikorwa muri VUP ariko no mu bafatanya bikorwa birakora ikindi hari nabandi bafashwa mu buryo busanzwe bakagraduatinga kubera ko ari rwo rwego bari bagezeho kugira ngo bave mu cyiciro cya mbere kawamuha inka ibindi by'ibanze yari abifite agahita akemura ikibazo cy'umusaruro kuko yabonye ifumbire agahita yeza cyane agahita akemura ikibazo cy'imirire mibi agahita akemura ikibazo cy'icyizere kuko mu gutera imbere n'icyizere kibamo self confidence akumva hari icyo asize akajya gushaka ibindi akagira ibyishimo muri graduation nabyo ni bibamo aho ngaho numva mu by'ukuri navuga ko ari ahabwa iby'ibanze tubona ko bihagije nawe kandi akabyemera tukamusezerera avuga ati sinzongera kwishyurwa mitiwe sinzongera gutaka ahubwo ngiye gushingira kuri ibi kugira ngo nkomeze nongere ku byo nari mfite ariko abandi abakene urwego yari arimo ubundi yavugaga ibiryo gusa ariko iyo atangiye kuvuga saving agatangira kuvuga kongera ibyo afite ubu ngubu aba yarenze rwa rwego rw'icyiciro cya mbere mu karere ka Gisagara haracyagaragara amazu ashaje iki ni kimwe mu byafatiwe ingamba kandi umunsi ku wundi bigenda bigaragaza impinduka mu miturire mu karere ka Gisagara iki nacyo ni kimwe mu by'ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwasobanuriye abanyamakuru turimo niyo mpamvu mubona twubaka amazu menshi muri Gisagara uyu mwaka tugiye kuzuza amazu arenga 1000 y'abatishoboye harimo n'abo ngabo barafite inzu zitameze neza cyangwa se bari bacumbitse buri mwaka kandi tuzakomeza kuzuzuza buri mwaka twimvovinga abafatanyabikorwa ku buryo n'ejo mu murenge wa Gishuri hatanzwe amabati agera ku 500 aha aba baturage ni abantu barenga n'imiryango irenga 160 izayasakaza bivuze ngo iyo gahunda turayifite yo gukemura ibyo bibazo ariko nabo dufatanyije n'imbaraga zabo kugira ngo mu by'ukuri icyo twabwira ni uko tudasinziriye ahubwo turi muri gahunda yo gukemura ibyo bibazo ariko n'uruhare rw'abaturage basabwa ntabwo bategereza ngo nzajya mbyuka ndongore ubundi ndi mu nzu y'ubuyobozi nibwubaka ahubwo dufatanye twese nawe agira ate nawe ashyireho uruhare rwe atishoboye tumufashe ariko namwe mwajya mudufasha iyo mobilisation tugafatanya kugira ngo umuntu yumve uruhare rwe mu bikorwa bye aho kuvuga ngo ntazo ufite nimuze mu nyubakire uruhare rutaziguye rw'abaturage mu guhiga ndetse no gushyira mu bikorwa imihigo ni imwe mu ngamba zikomeye zafashwe mu kwesa imihigo y'umwaka 2017-2018 mu karere ka Gisagara uru ruhare narwo umuyobozi w'akarere yarusobanuriye abanyamakuru hari uburyo buri direct n'uburyo buri indirect buri direct ni mu nteko z'abaturage aho twicarana na mu nteko tugashingira ku byo basabye tukabishyira mu muhigo ubundi ntabwo wabyuka ngo uvuge ngo ngiye guhiga guhigira umuturage iki atagifitemo uruhare cyangwa se kitamufitiye inyungu ibyo ngibyo mubibonye mwaduhigeho ariko icyo duhamya cyose ni uko ibyo duhiga byose bifite inyungu ku muturage ubundi buryo bwa kabiri n'abayobozi nk'uko turi hano noneho tukabiganiraho tukabyumva tukabisobanura na wa wundi utarageze mu nteko y'abaturage nacyo ni uburyo bukoreshwa kugira ngo umuturage amenye umuhigo umuhigo abaturage badafitiye ubushobozi iki nacyo nk'abanyarwanda ngira ngo tubyumvikaneho iyo mu guhiga ubundi rukiramende rushyira hejuru
tugiye dushira rwa rundi gusimbuka mu buryo bworoheje ugajya uhigire inkoko urumva turaje ni urugero ugahigira urukwavu wakorera umunsi kandi duhiga umuhigo w'umwaka hari abagira ubute rero akumva ko umuhigo ukomeye ariko ubundi umuhigo n'umuri ntukwiye no koro tukwiye guhiga ikintu gikomeye ahubwo tukarwara no kugisimbuka tugiye duhiga gato ahubwo twazagira ikibazo nta niteramire twagira nko kwikira igitatu gaseka dufatanye rero ahubwo tubyumve neza ko dukwiye guhiga ibikomeye niyo utabigeraho kabuza impamvu utabigezeho ariko ugaharanira kwishyira urukiramende hejuru reka nanyize mbashimira mwe mwanyeretse mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi ikiganiro n'abanyamakuru ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwagiranye n'abanyamakuru bo mu Rwanda cyabaye kirekire ngira ngo mbonye incamake ku kiganiro cyagenze ikiganiro isonga mu kwesa imihigo nk'iki n'ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye wasura urubuga rw'akarere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw njye na Theo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese. Meze kuriya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu name n'ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe